Alleluia, ugize neza kuboneka kuri uyu munsi wo kuwa mbere ku itariki cumi n'enye z'ukwezi kwa cumi 2024. Mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi, uri kumwe na Profete Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro cy'ubuhanuzi. By'umwihariko rero iyo ari ku wa mbere tugira isengesho ry'icyumweru cyose. Haleluya, aho twumva icyo umwuka w'Imana aduhaye muri icyo cyumweru. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Imana ibohoye ibyawe byari biboshwe mu buryo bw'umwijima. Rangurura uvuge ngo haleluya. Turasoma ijambo dusanga muri Yeremiya ibice 40 umurongo wa 4. Ijambo ravuga ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana i Babiloni uze tugende, nzakugirira neza, ariko nudashaka ko tujyanayo urorere, dore igihugu cyose kiri imbere yawe. Aho ubona hakubiboneye abe ariho ujya. Haleluya, ndasenganye nawe muri uyu mwanya nkubwira ngo imigisha yawe irabohotse. Hari ibyawe byari biboshwe, hari ibintu ugerageje igihe kinini cyane kugira ngo ubigereho, kugira ngo ubyinjiremo, ukabona hari umutego, hari ikintu kirimo gituma utabyinjiramo, kirimo gituma udafungurirwa imiryango. Ariko mpawe ubutumwa uyu mwanya buvuga ngo imiryango yawe irakingutse, imigisha yawe irakingutse. Kino cyumweru uzatangazwa no kubona imigisha yawe ikinguka, uzatangazwa no kubona hari ibintu byari byaranze bigiye gukunda muri kino cyumweru. Uvuge ngo burya byari byaraboshwe ntabizi. Uwiteka aje kuvanaho imigozi ku maboko yawe yo mu mwuka, aje kuvanaho imigozi ku maguru yawe, aje kukwinjiza mu ntsinzi idasanzwe mu mbaraga z'umwuka wera. Amaraso Yesu agutwikire, kino cyumweru kizakubera icyumweru kidasanzwe. Ndagusengeye ngo amaraso Yesu agutwikire, imbaraga z'umwuka zikwambare, kino cyumweru ukomeze ugendere mu butsinzi, kino cyumweru ukomeze ugendere mu mbaraga, wakire ibyawe byose byari bibohewe ahantu. Niyo Imana yabwiye umugaragu wayo ngo nzaguha ibihishwe mu mwijima, iby'umwanzi yahishe akabiboha arabirekuye mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Ndasengeye umunsi wo ku wa mbere w'uyu munsi, ndasengeye umunsi wo ku wa kabiri, ndasengeye uwo ku wa gatatu, ndasengeye uwo ku wa kane, ndasengeye uwo ku wa gatanu, ndasengeye uwo ku wa gatandatu, ndasengeye uwo ku cyumweru ngo uzahirwe, ikubere iminsi y'umugisha, uburinzi bw'Uwiteka bubane nawe, imbaraga z'Imana zikwambare cyane mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Haleluya, Imana iguhe umugisha wowe n'abawe. Reka mvuge ngo kino cyumweru kibe icy'imigisha yawe. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Bye bye.